cyacu twiremera umunezero tananira babiri bakundana na burjaza basangira kabisi nagahiye bagakabye inzozi mwisi biremeye. Ni kuko ndirimo nziza kabisa ni bon ça ni bon espace de ça. Allo Sando. Midili. Ibintu byankomeranye. Pe. Abana bananiye nibakeneye ko hari aho twajyana. Ubwo bashaka kubonana na Sera. Kankubwire rero. Ha kini kintu umva wakura sibye kureka abana bakabana na Sera. Yeregana hano wacu ibintu by'uburenganzira bw'umwana byateye imbere. Abana biburaye se nubaza. Ku buryo rero ushobora gufunga umutwe n'abana bakagukoroga. Wagira ibyago inzego z'umutekano zikabimenya. None naho ngano urugendo rwana hagarada. Nta mikino. I'm going to go to the briefing. Kuko ngiye sigaye mbona Boba sa nkwagutsinza igitego ariko ibyo nta kibazo ahubwo wowe ikintu ugomba kuba no kingenze utagomba kwibagirwa nuko bamuha umutunguye ha handi naho yagiye niteteganya gukora we wabuwa wakimenye yaramunkiriye ni nakafa kugerageza naho wonde Boba wabusha sha umva nange ndi kujya mu mujye kamfata akamoto izuba riranyisha ubundi kuzamuka nashize. Yes, I'm here. I'm here. I'm here. Eh ka Daniel akameze neza nabwa busazi bwako gine kameze imisi ka kasarana ngo gakumbiye kwa tate ariko nyine no kuzamuzana kabasura yewe nange ndamukumbuye muzagerageza ari kwa gatandatu cyangwa ku cyumweru mu munzanire turamukanye oya byo nzamuzana nzamuzana ko amereye nabi ngo arabakumbuye cyane ee urakoze cyane hobe gira umugabo n'abana rero mami musanze hari ahantu nari ngiye kujya ariko rero ntago ndi butindeyo ndakeka ndi bubasangira
sinzi nimba mwanyemerera nkagenda. Oya nta kibazo, ugende rwose uragaruka uhansange. Murakoze cyane. Sheri ngo tutasubiye. Turaho. Ariko mwana wa ndishimye ntiwarora ibyishimo ufite. Ni ukuri ibyishimo byo mu rugo rwanyu bigarutse nka kera. Byanejeje. Ni ukuri tumeze neza. Nanjye ndabishimira Imana. Ereka mwana wanjye, bavuga umugani mu Kinyarwanda ngo uwitonze akamishashi. Rero nawe iyo witonze ukihangana Imana ikora ibikomeye. Kandi ndishimye pe. What's up? I'm going to go to the house. Sinjya kubeshya pe ndamukunda gusa mafite ubwoba yuko mamaramutse abimenye nyine yamurwamenye yansiga cyangwa se bikambera nk'ibyahamuti pe twigeze gukundana witwa Marvin nakubwiye ngo yagiye hanze mama cyo kumva nyine byaba bimbanye nk'ingezo biramutse bimbaye. Je nta kimwe bivuze tatati. Kunda tatati, suku na tatati no. Niba umukunda. Uze nk'iki mu bikorwa tu. Si ngombwa kuvuga amagambo menshi. Uze nk'iki mu bikorwa. Noneho nubona nta kimwe mubwiye. Wigendere gahoro gahoro tu. Ngo soma nakore. Ubundi umukobwa mwiza. Icyuki. Nta mutipe utasebyiza tu. Urumva? Ariko ukeneye kureka ibintu byo kwigira umusirikare byo kwikomeza. Ubundi ukamuha ke batipe akunda ke ubundi numpa ke ndabiza zagwamo wowe uzabikuzangira tu. Ariko bobo ubu decision wamaze gufata ni iyihe? Se Liliane nagenda i Burayi akagenda gutwara abantu za bugenzi ute? Ikintu kimbabaza ni uko Liliane atari inshuti yanjye namwicarika nkamugira inama nkamugira neza nkamwumvisha neza uko ubuzima bumeze agatuza akicara mukarira abana niba hari n'uwundi muntu uri inyuma arimo kumubeshya akabivamo hari abana barabakeneye cyane. Liliane ntabwo ashobora gusubira ibirata antwariye abana ntabwo bishoboka aramutse nibeshya namenyesha inzego z'umutekano ko hano mu Rwanda nta muntu azi kese yanjye na Liliane. Dasi uzi ibintu uretse kunkorera mpetse kugendera njya kuri hoteli ngira ngo byibuze nsuhuza abana banjye nina nabasuhuza ariko basi byibuze mbabone bakina nakubitanye nabo muri parikingi yabinjije mu modoka ashishe itabona yanga kunsuhuza abana banjye umugore nirongoreye ambuza gusubiza abana nibyariye. Yosene ntabwo ishobora kumuha ubutekerezo. Bobo ibintu by'abadamu bijya bintangaza cyane. Twebwe abadamu turikunda. Iyo dushwanye n'abagabo bacu ntabwo tumenya ko dufite abana. Ntabwo tumenya ko ibyo turimo gukora ejo bizafekta abana bacu twabyaye. Nicyo nkubwiye ngo turikunda cyane. Uriya mudamu wa Liliane kwikucira hamwe agatuza mu karere abana ibyo nkubwira njye ndabizi ko urazi ibyanjye uko bimeze.
ndabizi mfite isomo ryabyo dari kintu tutazi ko abana ari abayinoso abana babipfuza yuko papa na mama bakwiye kuba bumvikana kugira ngo nabo bishime ariko ntitubyumva turikunda ababyeyi turikunda ariko ikintu dukwiye gukora ni ukujya twumvikana kugira abana bacu bazabeho neza buri gihe tujya twibuka ruko amazi yamaze kurenga inkombe urumva buri munsi ndabimubwira buri munsi ndamubwira nti niba dutanye amakimbira niba dutanye ibibazo nta mpamvu iko byafekta abana no we ariko ntago abasha kunywa nayo uko mwandikiye kuri email munsi ndabimwibutsa eh ntago nako nakubwiye hari umushuti baganira ngo yaramubwiye ngo arumva yifuza kuzabona Bob ari imbwa ngo imbwa kuri rwa rwego ahurana azahuwa n'abana be mu nzira badashaka kuba mu mukono umva ikintu nk'icyo cy'abanyifuriza nyine ibiharimo nibyo kukwifuriza gutyo kuko nanjye nkitandukana na Ruremesha ikintu nifuzaga numva ko nawe kumva inkuru mbi gusa ntago nifuza ko Ruremesha yakwishima ariko jusqu' aujourd'hui ndarugreta ndavuga kuki kandi ntacyo ngikoze byararangiye abana barambaza papa nka buri cyo nkora gufata decision duhubutse nk'ababyeyi ntacyo bivuze ni bibi cyane pe ariko akundi Liliane azarugreta nikureba uko muzabigenza nyine nakundi Allo Liliane kwari cyubimbaza Liliane n'umugabo washaka kunya hano ndi Allo Ego Sinuma nta kibazo wambwira nka kohereza location kwa hansanga Okay Ngizo abona hari kimani ko zimuka ukashira ibintu ku murango Najo nizeye Shows kuma nibwoba bambwiye byagenze gute n'ese divine yavuye nk'asangapi cyari yo je namusizana ngiye ku ishuri mpuye ndamuhamagara arahanyitaba turavugana ako nago twumvikanaga neza yarari ahantu hari urusaku rwinshi nko mu kabari tutararangiza kuvugana telefone yitivaho anze umuriro wari umushiranye Shananje rero kuva cyagiye wabimbwira nakomeje kumuhamagara ariko telefone ye ntago icamo. Shapi nago nimero ye irimo iracamo. Abuze na nimero itaje ngo muhamagare amubwire amfashe kumushaka. Iwabo ho ntago yajyayo. Yashwanye na mama we data. Asigaye anywa inzoga. Mbese usigaye wanasa naho ubuzima yabuze inutswe. Byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda